mbashimire nyakubahwa perezida wa sena perezida wa repubulika kuri uyu mwanya murumva nyakubahwa perezida wa repubulika murumva ubushake mfite yuko mugenzi wanjye honorable yamuremye rwose n'aba perezida abasenateri kandi ndabizeza yuko nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe muri 2015 ingingo ya 66 agaka ka mbere mbere yo gutangira imirimo abagize inteko ishinga amategeko barahirira imbere ya nyakubahwa perezida wa repubulika hagiye rero kwakirwa indahiro y'abasenateri 20 mu byiciro bibiri icyiciro cya mbere kigizwe n'abasenateri 10 n'icyiciro cya kabiri kiraba kigizwe n'abasenateri 10 nyakubahwa perezida wa repubulika abasenateri bari mu cyiciro cya mbere bakwigira imbere bakabagezaho indahiro yabo abo ni senateri Bideri John Bonds senateri Dushimimana Lambert senateri Habineza Faustin senateri Habiyakare François senateri Havugimana Emmanuel senateri Yamuremye Augustin senateri Kanyarukiga Ephraim senateri Mukabaramba Alivera senateri Mupenzi George na senateri Murangwa Ndangiza Hadija njyewe Bideri John Bonds njyewe Dushimimana Lambert njyewe Habineza Faustin njyewe Habiyakare François njyewe Havugimana Emmanuel njyewe Yamuremye Augustin njyewe Kanyarukiga Ephraim njyewe Mukabaramba Rivera njyewe Mupenzi George njyewe Murangwa Ndangiza Hadija ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko Imana ibimfashemo nyakubahwa perezida wa repubulika harakurikiraho indahiro y'icyiciro cya kabiri kigizwe na senateri Mureshyankwano Marie Rose senateri Niyomugabo Cyprien senateri Nkurunziza Innocent senateri Nkusi Juvenal senateri Nsengiyumva Fulgence senateri Ntidendereza William senateri Nyinawamwiza Leticia senateri Nyirasafari Esperance senateri Umuhire Adri na senateri Uwera Pelage barafata ku ibendera rya repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso bazamura ukuboko kw'iburyo bavuga indahiro yabo njyewe Mureshyankwano Marie Rose
Njyewe Niyomugabo Cyprien. Njyewe Nkurunziza Innocent. Njyewe Nkusi Venari. Njyewe Nsengiyumva Fulgence. Njyewe Ntidindiriza William. Njyewe Nyinawamwiza Leticia. Njyewe Nyirasafari Esperance. Njyewe Umuhire Adri. Njyewe Uwera Pelagi. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatiriye indahiro nzabihanirwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, harakurikiraho gutora abagize biro ya Sena. Nk'uko biteganywa n'ingingo ya 66 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 2003 ryavuguruwe mu 2015 agaka ka kabiri mu ntangiriro ya buri manda y'abagize inteko nshingamategeko, inama ya mbere ya buri mutwe iharirwa itora rya biro igizwe na Perezida n'aba Visi Perezida. Itumizwa kandi ikayoborwa na Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mubyemeye nageza ku badukurikiye uko amatora ari bukorwe. Murakoze. Hakenewe abaseseri babiri bava mu basenateri, kuko aribo batora baza gufasha mu murimo w'itora. Mu kubahitamo harakurikizwa uko amazina yabo akurikirana, alphabetical order. Abo ni Senateur Bideri John Bund na Senateur Dushimimana Lambert. Muri abo babiri haramutse harimo uza kwiyamamaza ku mwanya w'umwe mu bagize biro ya Sena, yasimburwa n'umukurikiye. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndabona muri bo nta wiyamamaza. Muri iyo myanya uko ari itatu, buri mwanya uriyamamarizwa ukwawo. Dutangiye rero igikorwa cyo kwiyamamaza cyangwa cyo kwamamaza. Turahera ku mwanya wa Perezida wa Sena. Kuri uyu mwanya umusenateur ashobora kwiyamamaza cyangwa se akamamaza mugenzi we, ku buryo ari kuwiyamamaza cyangwa uwamamaza mugenzi we atarenze iminota ibiri gusa. Igikorwa cyo kwiyamamaza no kwamamaza kiratangiye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndabona Nyakubahwa Karangwa Krizoro gasaba ijambo. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kumpa uyu mwanya kugira ngo
imbere y'inteko itora ya bagenzi banjye b'abasenateri namamaze ku mwanya wa perezida wa sena honorable Iyamuremye Augustine nyakubahwa perezida wa repubulika banyakubahwa ba senateri bagenzi banjye impamvu namamaza honorable Iyamuremye Augustine n'izi zikurikira ya mbere ndashingira kuri experience mfite muri sena muri imyaka irindwi ishize ku birebana n'inshingano za perezida wa sena ku birebana n'imikorere ye n'imikoranire hagati y'abasenateri n'icyo bisaba nagerageje kubikurikirana kugira ngo n'inshingano za sena ziremereye zishobore gushyirwa mu bikorwa banyakubaha bagenzi banjye ba senateri nagira ngo mbabwire ko honorable Iyamuremye Augustine ndamuzi kuva kera turaziranye kandi yayoboye inzego zitandukanye mu gihugu cyacu ntabwo nza gufata umwanya muremure mvuga ibigwi bye munyemere gusa mvuge muri bike mbona ko ari byo byangombwa kuri uyu mwanya wa perezida wa sena icya mbere ni ukuba umuhuza wa bose kandi muri byose honorable Augustine Iyamuremye mbimubonamo cya kabiri ni ukuba umunyakuri kandi ukuri kubaka buri gihe ibyo nabyo mbimubonamo cya gatatu afite inararibonye muri uru rwego twese tuzi neza ko yabaye muri manda ya mbere ya sena kandi yayitwayemo neza nafashe umwanya muremure rero nyakubahwa perezida wa sena na perezida wa repubulika ngira ngo igituma mbigarukaho wenda ni uko nifuza ko abawe rwose nyakubahwa perezida wa repubulika rero munyemereye nagira ngo nsabe bagenzi banjye b'abasenateri bamuhundagazeho amajwi ariko nawe musabe abyemere yemere iyo serivisi kuko ni serivisi itoroshye ariko ngo bigora abagabo kandi bafite ubushake kandi honorable Iyamuremye ari muri abo ngabo nagira ngo mbashimire nyakubahwa perezida wa sena perezida wa repubulika kuri uyu mwanya murumva nyakubahwa perezida wa repubulika murumva ubushake mfite yuko mugenzi wanjye honorable Iyamuremye rwose n'aba perezida abasenateri kandi ndabizeza yuko azatuyoborana ubwitonzi n'ubushishozi sena ikazagera ku musaruro igihugu cyifuza murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika ndagira ngo nsabe uwo bamaze kwamamaza ko bamenyesha nyakubahwa perezida wa repubulika n'abateraniye hano bose niba yemeye kwiyamamariza umwanya wa perezida wa sena murakoze murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika ndabyemeye ariko nkaba nsaba abasenateri ko babishyigikira murakoze nta wundi wiyamamaza cyangwa wamamaza undi kuri uyu mwanya se ndahari nyakubahwa perezida wa repubulika honorable Kalimba Zephirin arabasaba ijambo murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kumpa ijambo nanjye ntabwo namamaza ahubwo ndiyamamaza impamvu nyakubahwa perezida wa repubulika mbasabye ijambo kugira ngo niyamamaze nkurikije ubunararibonye mfite kandi nkaba nzi n'inshingano za sena n'uburemere bwazo nasabaga mu by'ukuri bagenzi banjye nanjye kungirira icyizere uyu mwanya wa perezida wa sena nkaba nawutangaho kandidature kandi nkizera yuko bantorana ishyaka n'urukundo murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika ndi
ndizera ko ntawe uniganije ijambo muri uyu mwanya nyakubahwa perezida wa Repubulika kuri uyu mwanya dufite abakandida babiri hari honorable Iyamuremye Augustin na honorable Kalimba Zephira nyuma yo kwiyamamaza no kwamamaza abashinzwe gutanga impapuro z'itora bazigeza kuri ba nyakubahwa abasenateri umubare w'abasenateri batora ni 26 kuko bose baruzuye nibo bagomba gutora ubwo turaza ababishinzwe baraza no kubireba niba impapuro zihuye n'uwo mubare w'abasenateri 26 murakoze banyakubahwa abasenateri mwibuke kwandika amazina abiri yabo bayabiyamamaje tumaze kubagezaho ni ukuvuga ko muri bwandike amazina abiri y'umukandida umwe muhisemo niba ari nyakubahwa senateri Iyamuremye Augustin murandika amazina ye abiri niba ari nyakubahwa honorable Kalimba Zephira murandika ye amazina ye abiri murakoze Asante Mungu Baba, sote tunashukuru. Asante raia wote, asante wasani wenzangu. Asante shabiki wangu, sote tujenge taifa. Yula nafanya corruption, huyo hajengi taifa. Yula naleta ubaguzi, huyo hajengi taifa. Niba abaseseri barangije gutora bakwigira imbere bagatangira inshingano bahawe ubu akazi abasesere bagiye gukora ni ukubara ziriya mpapuro bakareba niba zihuye n'umubare w'abasenateri bitabiriye kino gikorwa cy'itora umubare wa 26 Nyakubahwa Perezida wa Repubulika namwe banyacyubahiro mwese inteko itora igizwe n'abasenateri 26 impapuro twabaruye ahangaza amatora nazo ni 26 mutwemereye rero twababwira uko inteko itora yatoye nyakubahwa Perezida wa Repubulika utowe n'uwagize ubwiganze burunduye bw'amajwi y'abatoye hakaba rero hatowe honorable Iyamuremye Augustin ku majwi 25 mu gihe honorable Kalimba Zephira yagize ijwi rimwe murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika njyewe Iyamuremye Augustin ndahiriye urwanda ku mugaragaro ndahiriye urwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira repubulika y'u rwanda ko ntazahemukira repubulika y'u rwanda ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko
ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite n'intatiri indahiro nzabihanirwe n'amategeko n'intatiri indahiro nzabihanirwe n'amategeko imana ibimfashemo imana ibimfashemo Abashinzwe protocol baberekanya kubahwa icyicaro cyanyu Murabona ko mwicaye mu cyicaro cyiza hafi ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse na nyakubahwa Perezida wa Sena ucyuye igihe